Ubu ngubu nta kintu wambwira man. Kuva naramenye yuko itaba ari ribi, ubu nta kintu waza umbwira. Sha uranyemeje kabisa, itabi urariretse. Umva man, itabi ndariretse pe pe, no mu buzima ntabwo nzongera kuritekereza. Umva, uretse itabi nanjye nahita nzibukira ibiryo. Utekereza yuko se ibiryo abantu bihuriye n'itabi? Ubwenge buke gusa. Kandi twebwe ibintu by'uburara ni ibintu byacu. Mva kigoryi, niba ibintu by'uburara ari ibyawe, njye narabizibukiye kera, ntabwo nkibibamo. Ye Mana y'u Rwanda, wa mugabo arahindutse. Kigoryi gicucu, ahubwo umuntu uzongera kuvuga ko unywa itabi nzajya kumurega njyana ku Mana. Ahubwo umuntu uzongera kuvuga ngo nsubire mu byaha, nzahita mukubita njye kumwirega ku Mana. Uzahita umukubita ujya kumwirega? Nubwire wa gicucu, nta bintu by'imikino. Mwese njyewe nigeze nkuzanira ibintu by'imikino? Ahubwo wa gicucu, iyo ukomeza kunyurisha ndakwica. Mbese uramaze iki koko mu by'ukuri? Itabi ryanjye wagishyize wa gicucu. Uvuze ngo iki? Itabi ryanjye riri hehe wa gicucu? Kandi itabi wari uriretse. Mana yanjye, babarira umanuke uzanye zino muntu. Mva wa gicucu, uri gutabaza Imana, Imana niyo yanjyana itabi. None se ubu njye naritwaye? Wa gicucu we, ryajyanye nde ko ariwo turisangira? Aho rwose unzejeje ubusa. Wa gicucu, reka nisake wenda yasanga narishyize mu mufuka. Kibaye ikigoryi noneho walahi, ndakibajije kimbuye kimwe ngo yabwe mu Cyongereza no kireba ikintu cy'igitero. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, njye ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ya power. Mwiriwe bavandi. Bavandi ko mutanyikiriza mwiriwe? Kirwa ubusa wabura ubundi uradusuzura indasha. Iki kintu ko kivuze nabira? Urambona ndakubwiye ko twebwe twikiriza abakenesha. Gise ndi umukene? Ako shawe n'ubukene mwasinyanye kotara. Wowe n'ubukene bwarambikanye. Ubukene se? Ubukene se na ikintu cy'igikabo kikenyeza imyeko. Wa gicucu, ntukamuseke kuko mwese muri kimwe. What imbirizi? Jesus, Jesus. Niko sha, kuva uri mu bukene nta nubwo ujya unabirambirwa. Ariko sha, ubukene ni njye wabwiguru cyangwa uri kumara ukagira ngo njye nanze nishimiye ubukene mbayemo. Ahubwo impamvu natakwikirije mbere, nzi ko waba unyanduza. Nakabaye nagushuhuje se, ubwo ntaba niyibagije itabu, ahubwo se ubwo iryo fuke narikizwa n'iki se? Njyewe se nka se wa kigogi ntabwo turisangira se. Reka mbihore ne kwigwa nk'igihe cyanjye nganira n'ibigori, ubwo mukinywa itabi mwese nta na kimwe ngiye nzongera no kuganira nabyo. Reka mbwire kunywa itabi menya ari bibi kugeza aho abantu bose batwanga. Iyo nakubwiye se? Wabimbwiye ryari se? Ntabwo turisangira buri munsi. Wowe dusangira itabi? Tutarisangira se mu kanya ntabwo twari turi kurisoma. Ahubwo ubwanjye bwacu bwabaye nk'ibimara. Wowe ushaka kunteranya n'abantu. Baguteranya gute se? Ntabwo rero wazanye ibintu byo kunywa itabi? Mu kanya ntabwo nari mbikubuje, none nyumva ubigaruye gutya hano hantu. Mana yanjye, tubabare ibyaha byose twakoze, tubabare n'ibyaha byo kunywa itabi, Mana yanjye. Oh my God! Iyo Mana uri kuvuga irihe ko nayibona?